Ubundi hari akazina banyitaga ngo kura ibijumba. Niko kazina banyitaga. Uko bizu umuntu kura ibijumba akubita isuka kugira ngo avone icyo kintu cyo washye. Nanjye rero ku kantu barakanyise nyine bitewe n'imipira wabonaga ageze mu izamu. Abere ku mupira wa turi mupira ndawufite mu mbure. Ubundi yari Bakame ari kurebye nyine Bakame imyaka afite. Imyaka uvuga afite ari kugenda ataka yari. Kimenye yive nawe imyaka iri kumukabuta. Kuri udukosa twatu na hato hamwe akabikora ahandi nabikore. Of course mbona ko abo bantu ngize motivasiyo ko ni ikipe. Nzi neza ko nta kintu banusha. Reka ntangire mbashimira cyane mwese abakunzi ba BTN TV. Murabizi ko twe ibyacu ni ukugenda tubagezaho amakuru agiye atandukanye kandi agezweho mu mikino n'ahandi hose agiye atandukanye. Umuntu muri kubona muri screen zanyu rero ni umwe mu basore bafite impano, avuga ko we afite impano ikomeye cyane mu mupira w'amaguru. Reka tumuganirize byinshi namwe murabyiyumvira. Okay, reka tangira twibwira. Amazina yanjye yanyitse Uwimana. Irindi ni Bakunzi. Uwimana? Bakunzi. Uwimana Bakunzi. Okay. Uwimana Bakunzi. Uwimana Bakunzi. Amukuri yawe? Amukuri meshe. Ufite nk'imyaka ingahe? 24 yonyine. Ubundi usanzwe ubundi Uwimana Bakunzi ni muntu ki, akora iki, meze gute? Uwimana Bakunzi na mu bijyanye n'akazi mfite, ariko mfite siporo, nkunda umukino cyitwa umupira cyane. Ukunda umupira cyangwa uranawukina? Nkunda umupira ndanawukina. Ukina mu yihe kipe? Nta kipe mfite nkinamo, ariko mfite ikipe nagiye nkinamo iz'ikigo n'iz'umurenge nazikinira Shyubasha. Wakiniye muhe murenge? Ikiri murenge wa Gahara. Murenge wa Gahara uherereye ahagana? Uherereye mu Karere ka Kirehe. Mu Karere ka Kirehe? Mu yihe ntara ubwo? Iburasirazuba. Ubusanzwe se ubundi utuye? Ubusanzwe ntuye nyine Kirehe. Ni naho ntuye, sibye ko mba muri Kigali, ni famiye ndimo. Waje muri vakanse cyangwa warimutse nyine? Impamvu naje inaha navuga ngo naje mu buryo kugira ngo ndebe ko impano yanjye mfite nagireho nyi sporting nagireho nyigeze. Ubu ni ukuvuga ngo waje gushaka ikipe inaha? Naje gushaka ikipe inaha nyine, nama kuko mu cyaro nabonaga impano mfite itabeye n'icyaro urimo. Impano yawe wabonye itajyanye ni mu cyaro, uzi i Kigali gushaka ikipe cyane rwose. Ubu ntabwo urayibona? Oya, ntabwo ndayibona. Ubundi si ubwo ndumva udasanzwe impano yawe, ubundi tubwire uyaminiye ku ruhe rwego, ku ruhe rugero? Nkubwiye ngo uruhe rugero nurarenze, ndakomeye cyane kuko urebye impano mfite. Nuwenda ndetse ibyo kutarayibona ubibonye ko tuvuga ati uramwana va. Ubundi se ukina ku ruhe mwanya ubundi mu kibuga? Ubuzima busanzwe njyewe nakuze nkunda izamu cyane cyane. Iyo utanshyiraga mu izamu ntabwo nashinaga, ntabwo ati nditaye. Ubu naho wagiye ukina nyine wakinaga? Ukinaga mu izamu kandi iyo nayijyagamo ikipe nabaga ndi gukina avuga ati byanga byakunda itsinzi turayitaha. Ntabwo bajya bagutsinda tu. Urebye impano yanjye kuba intsinda nyine mu mwaka cyangwa ari ibyo bagutsinda bitewe n'abakinnyi bawe uburyo bameze mu kibuga. Umukinnyi akaba yawusitara of course ukaba yajya mu izamu. Ariko izamu ni ibintu byanjye, mba numva ari nk'ibiryo ubundi nakagombye banirira. Ndetse kuki utabanza nko gushaka nk'ikipe yo mu cyiciro cya kabiri wenda waba uri gukinira kugira ngo ugende uzamuka nyine nk'uko bisanzwe wenda ko ku bakinnyi bagiye batandukanye? Impamvu ibyo bintu nabihaye umwanya yari mfite meri wanjye cyane cyane niwe wamutivaga, yazaga naho ndi ku kibuga akaza akareba umwana w'ibyo nkuru kuko nawe ubwe byaramurenze avuga ati ntabwo nzi ko ibintu uzabikina, nzi ko uziye ku kaminuza ukabona akazi nkawe ariko ntabwo nzi ibintu uzabijyamo. Mama amotiva gutyo ndakora cyane. Ikipe zo mu cyiciro ni Kirehe yonyine, siri yose. Wakinye Kirehe? Navuga ngo mama we yashakaga ko nyijyamo, mfite mushiki wanjye nyine uba hanze
Yara nawe yarazaga nyine umunsi yaje nyine akajya ku kibuga kareba ibyo ndimo uvuga ati akipe bakire rero buretse kwitekerezaho buretse kwitekerezaho hajya Imana yabigenze gutyo ukagenda hano nta kibazo ni nk'umukino wakinnye bakagutsindamo ibitego byinshi uri mu izabo bagutsinze bingana hari umukino nakinnye imirenge yahuye ariko anshimishije n'ambabashe kuko bare twatugize ku munota wa 85 gutyo na gatanu kitwa bateye bibiri kuri kimwe ikintu cyambabaje ni umukinnyi wabyihishe byose nyine umukinnyi nabwo ati umupira wureke ntiyawureka ibintu byo gucenga mbwo ati umupira wumirije ngiye ngo Sporting ku bandi aranga mu kwanga baramufatana mfukoze nanjye nikanga tayari kitigo cyageze mu izamu miri wanjye yari aho ngaho nawe ntabwo yabyumva ku buryo byabaye icyo kintu cyambabaje mu buzima n'ubu nicyo ngitekereza ubu ni wo mukino watsinzwe bivuga ngo natsinzwe ariko birambabaje watangiye gukina se ubundi ufite nk'imyaka ingahe ngiye natangiye umupira kuri karere mu cyaro natangiye umupira ubundi nakunze mu kintu cyitwa umupira imyaka nk'umunani gutyo kuzamura mu icyenda gutyo nibwo natangiye karere yanjye uvuga ngo kandi ubwo iyo utangiraga mu izamu ntacyo twavuganaga guhera ufite imyaka umunani wowe wikinira mu izamu wikinira mu izamu n'ahandi iyo najyaga ku kibuga ku kibuga avuga ati ubundi hari akazi namwitaga ngo kuri ibijumba niyo kazi namwitaga uko urabizi umuntu akura ibijumba akubita isuka kugira ngo avane cya kindi cyose nanjye rero ku kantu barakanyise nyine bitewe n'imipira wabonaga ageze mu izamu abere ku mupira wa umupira ndawufite mu mbure nyine babonaga byarangiye bavuga ati kiri igitego hagati mu tubuze umupira ndawufite ngo nyine uburyo nawufata reka tumwite kuri ibijumba kuri ibijumba banyita abizi umuntu ajya gukura ibijumba ku gisuka hasi kugira ngo cya kijumba kiri hasi akizamure avuga ati nawe niryo turi guhaye kuri ibijumba umaze nk'igihe kingana iki se mu mujyi wa Kigali mu mujyi wa Kigali mamaze nk'amezi nk'ane gutyo ndetse muri ayo mezi ane nta hantu nta n'ikipe wa muri ibi bihe nta kipe urigira winjirira ugende uganire nayo cyangwa ubabwire bigaragaza narabitekerezaga ariko ngaburahomera nkavuga ati si kipe hari ibintu narebaga avuga ati nk'uriya munyezamu ibintu akoze koko birakwiye nkareba umunyezamu uburyo usohotse mvuga ati si ibintu nibyo yakomye gusohokamo kuri nkandi ubwonko urabona ko wabugire ejo bundi ikipe ya esi kigali ikina na kiyovu siporo hari umupira yasohotse wowe n'uvuga ngo yasohotse avuga ngo ndagiye ariko nawe mfata yarasohotse nyine asa nk'ufata umupira amucika uragera avuga ati turamunyezamu yasohotse nta cyizere yifitiye ko aba afite umupira yaba yifitiye icyizere aba yawufashe ariko nta cyizere aba yifitiye avuga ati ndagiye ariko sinzi ko nkuzana none se ubwo ibyo bifata gute ni ubuswa cyangwa ni nk'ikosa riba ribaye mu mukino ubundi hari ikintu bita ubundi motivo n'abafana banzure abafana bakureba urebe n'abafana baguhana buri ikipe igizwe n'umunyezamu sibyo na rutayizamu ufukoze ufite abantu bakomeye ufukoze ikipe yawe iri ku murongo uriya ntuze guhabugira umari ntabwo ari umuswa ariko nta muswa ariko se n'umuhanga ari hagati n'hagati ubu wigereranyije nawe buriya wabona niravuga ngo ikintu rushe ni esipiriyanse iyo ibintu amazemo igihe ariko nanjye mbimazemo igihe kuko nafatiraga umurenge na segonderi ifitaga kandi ni gapirimeri nibaze ko najyaga muri segonderi gufatira segonderi ni gapirimeri haba habura nk'iminsi nk'itatu cyangwa ine nkagira ngambara umwenda wa segonderi na baga ya segonderi nkajya gukinira ikipe kugira ngo nibereye kugira ngo babone ko niga segonderi kandi nibere pirimeri uri kumva rero nicyo kintu cyakagombye kugaragaza impano umuntu afite ubundi tumenyereye ko umukinnyi kugira ngo azamuke nyine biba
ahera muri ya kipe wende n'inkumbi kiciro cyo hasi akazamuka akazarinda agera nko mu kipe iri mu kiciro cy'ambere cyangwa bakanamugura akaba yabona n'amafaranga none wowe ugurashaka gusurumva udashaka gusimbuka inzego ubundi hari yubona uri busimbuka kagira ya mahoro tayari shuno yikora urasimbuka fakubona ko aho giye gusimbuka nta kibazo gutera tayari shuno yikora cyane Na muri siri kugufasha kugira ngo ubone nk'ikipe ikigari. Yeah, arahari ari kumfasha nyine ya kugyanga gagaza impano yange. Nde. Ya urabona uburyo twahuye narebye BTN hari numero bashyize kuri screen yawe nyine. Ndavuga ati wane inumero kanye twari ifite akamuro. Ya numero ndayitwara amazi kuyitwara. Niko kumuhamaganya bwa ati nyaboneka mfite impano yange mfasha. Nasa umushaza imana wange banyarwanda batayibonye. Ya nuko twahuye. Ari gushakira ikipe. Ya kumushakira ikipe biciye mu rwose avuga ati imana ishimwe. Ufite icyizere nyine urateganya kwigaragaza. Eh kintu gifite cyane kirenze ubwo. Mu Rwanda se nuhe muzamu wemera uvuga uti uyu nange ibyo akora ndabyeme. Ubundi yari Bakame ari kurebye nyine Bakame imyaka afite. Imyaka uvuga afite ari kugenda atakariyeri. Eh kimenye yive. Nawe imyaka iri kumukabura ya kuri dukosa twatuna hatwa amwe akabikora handi nabikore of course mbona ko abo bantu ngize motivation ko ni jipe nzi neza ko nta kintu banusha arabibwire neza ngo ndirande kimenye na Bakame ya baragerageza afite jipe y'u Rwanda team nationale ariko bari hagati naga ubonye jipe yabonye ikipe kabisa mvuga ati ikipe ni yanjye nyirimo ngiye kuyikura nk'uko wakora umubyeyi ubundi hari ikintu abakinnyi ba bataje bura nimbi iri ikipe niyigutunze mu gihe ari gutunze nayo ugomba kuyiha imbaraga kugira ngo nayo ibone umusaruro kuko itabonye umusaruro nawe niwo wabona shanacyo wenda nagwa bugiri nyine giye ureba avuga ati imyaka bafite irabakabuta imyaka yanjye mfite iramati ya ukurikije abantu bona muri kuganira cyangwa bari kugenda bagufasha hari ikizere cyuko ikipe uri buyibone ah ikizere ndagifite koko ikizere ndagifite nako naje hano ya ufite ikizere cyane kuri bijumba cyane kabeza ikipe mu kiciro cya kabiri ikubwita ngwino udukinira nago wabyemera cyobye kubyemera ariko nanone cyo no kutabyemera urashaka ikipe ndashaka ikipe wende iyo ari yose iri mu kiciro cya mbere ku buryo imana yange ivuga ati uyu mwana yabagaho ubundi ari abantu bazi ko imana zibera mu mujyi wa Kigali ntabyo bazi n'amakuru bafite buriya bagize mu cyaka imana ziri bavuga ati twaribeshye buryo ko numva uri kwiyaminiya cyane ubu ntabwo uri kwikina ndu wikina ntabwo naza naba nibere mu rugo nanjye niturije usanzwe se muri ibi bihe ukora iyihe myitozo kuri nta muri ibi bihe nta mipira iri kuba nta myitozo iri kuba ubu wowe ukora iyihe myitozo kugira ngo nyine ukomeze ugume kuri forme zawe nk'umuzamu imyitozo ntabwo yabura iyo ndi mu rugo ubundi iyo ndi mu rugo muri siporo ukina dukina ufite agapira mu rugo ndagafata nyine mu rugo hari jaride nyine kwa ngo wanjye niho nibere kuko ntabwo ni mu cyaro ndi Kigali akantu ko kajaride kabisa ndavuga ati kugira ngo kare yanjye ndataka reka mbe nshyiramo n'ututuntu kabisa ndayishaka imana ifashije ya viva ati mwana wanjye akina urano ureba buri uzareba umuntu yakora ikintu cy'umurimo yego si imyanzi nandi ko akora ibintu biba birimo ariko hari umuntu uvuga ati iki kintu kabisa kirimo kandi iki kintu afite ni impano yo reka ngo urugero urabona nka Cristiano yakinnye imbere ya Messi Messi uburyo yatangiraga umupira urawuze Cristiano ni ibintu yavutse we yashakisha ntabwo ari impano uvuga ngo we yakuze uvuga ngo reka nihigire ariko Messi ni impano yavukanye n'ubwo baranganya ibigwe
Kesano na Messi baranganya ibigo. Ninde wowe wemera. None uretse ngubwire. Kesubize. Kesano na Messi baranganya ibigo. Shangiye kuri gembo. Agaze byo kubana byo muhanga nibyo nishye. Ubu wowe wowe se wishyira ku muhe kategori yabavukanye imana cyangwa yababishaki. Je nago no gushakisha. Ni ibintu imana avuze ati mwana wangi ibintu bizagutunga. Inubona aho bikwi bikujyana ibizagutunga rwose. Ya uwe bantu wifata ubona ufite kabese impano muri football mwizame hagije kuryo. Ivuga ngo iracyaye. Iracyaye ngo iracyaye nakwimira kuri mu muname. Nakwimira kuri. Ntabwo wajya mu kibuga hano kaduteza abantu. Oya oya. Mbaye nje nabwiye ngo nizeye ubwanjye ku giti cyanjye. Ntabwo naza. Ubona abantu bari kumva ibi bintu cyangwa abantu bazabona ino video yawe ni benshi, sibyo? Abenshi bashobora kuzavuga ati uyu muntu ubari ubu ntari kwiyemera koko. Nese ubwo ngaho babwire nyine n'impamvu wenda yumvikana ituma nyine wiyamini yabigezaho ngaho. Ya impamvu ya mbere nuko Imana yampaye Imana. Kandi ikintu nshaka nuko abanyarwanda bayibona. Mu cyaro barayizi ariko mu kigeni ntabwo barayibona. Imana yanjye rero ngize Imana ngabo ni kipe ndizira ko umuntu wese yavuga ati wa mwana ibintu yavugaga ntabwo yabeshyaga n'ukuri. Ngize Imana nkayekana yavuga ati ni ikipe yawe nkayekaza ibirenge byanjye tayari. Ora rero ntago ubundi ntago tumenyereye ko haza umukinnyi uvuga ati njyewe nshoboye gukina ibi n'ibi. Ubundi ujya mu kibuga ukigaragaza abantu bakubona bakavuga ati uriya mwana arashoboye. Muri iyo muri abo bakoca bose batoje ayo makipe y'imirenge wagiye ukinira cyangwa ayo makipe y'amashuri wagiye ukinira, kuki nta n'umwe wabuze ati reka ngo supporting cyangwa ngende nkugaragaza kuko abonye ufite impano icyane? Urabije batoze mu cyaro, abatoze mu cyaro nyine nawe urabyumva. Ushobora gufata umuntu avuga ati uri umutoza ariko atari ibyo, atari ibyo. Uzafata umutoza udafite lisansi ukaba ngo umutoza? Unaga ari umutoza ashobora kuguha sporting ariko umve ko ntago ari umutoza. Ni nk'ukuntu baza hano avuga ati bakareba avuga ati umuntu agomba kugira iki kuyobora abantu ukayobora neza ariko sport yo kuvuga ngo wafata ibintu ukamugeza hano ayo ufite. Ariko ashobora kuba adafite support yo kuvuga ngo aragutereka mu ikipe runaka ariko wenda akagenda guhuza n'abandi batoza nawe bagiye bamurusha ubushobozi. Hari umutoza yigeze kwegera atoza agashyirehe ariko nyine arambwira ati umutoza agiye namwenya aho ati siko mfite umwana umeze gutyo na gutyo kuri icyo mubonamo. Arambwira nyine avuga ati reka mbijyemo n'ibicamo nzakubwira. Of course muruka mbwira gutyo ati n'ibicamo nzakubwira ariko ntabwo yigeze agutwara se ngo byibuze akurebe uri mu myitozo. Oya ntabwo yantwaye kuko we yantwara yo kuko yaranzi kuko yanuzaga we yaranzi ntabwo ibintu byo kujya abaza yaranzi. Uracyari ufite Imana icyari mu izamu. Ndi mubi reka bivuga gutyo. Uri mubi. Ya. Ako kazina nyine kave uburyo nafataga imipira bavuga ati mwana tumwite kuri ibijumba. Ndavuga ngo ikipe nageniraga iyo nabaga nafite n'akabaje babaga bareka n'umupira ariko nkabanza akabaje kanjye kagakemuka kuko iyo najyaga gukinira segonderi ntabwo bamfataga gutyo bamaga akantu kuko ntabwo wajya gukora ubuse biba wese baguhaga nkangaye kuri manje ubundi nabazanaga avuga ati mwumvikana mbere avuga ati mameri mwumvikane. Ikibazo ndi bugire yuko mera yubakize avuga ati najyanga bakaza mu rugo bagasiga amafaranga akizengajya kubakorera akazengeza ngitayira. Ikigusegeje ni uko ku kibuga navanaga amafaranga menshi kurushaho bashyize mu rugo. Ni bande bayaguhaga? N'abafana yabahamaga amafaranga. Ubwo bayaguhaga gute kubera ko babona wakoze ibintu bidasanzwe? Nyine babonaga ko ibyo nkora mbizi atari ibintu njya guhiga hano hirya no hirya. Wabonaga ibyo nkora mbizi hari ukuntu abafana bishima buri kintu cya mbere ugomba gukora umukinnyi uri mu kibuga banza wereka abafana kuri icyo ushoboye.
Kandi nawe yumvaga ati ni kuri bijumbu bidufatire. Tayari. N'uruhinja rwaraza. Baranzi cyane. Hari igihe wenda nkanga federasiyo cyangwa n'abandi baterankunga bagiye batandukanye bajya bagenda nko mu ntara gutyo bashakisha abana bafite impano, wowe ntago ibyo bintu wajya kubyitabira? Ibyo bintu kuko nari mfite mushiki wanjye ukunda kwigira hanze, hari utuntu nari afite mu Burundi yari ingozi yakoraga nyine nk'uko utuntu njya kutubamo dukora, yabirangiye arambwira ati rero jya muri utu tuntu dufite kugira neza reka nkwereke, isubira mu rugo ibyaca muri ejo nzakubwira. Ati nanjye ubu ngiye kwita kuko yari afite gahunda yo kujya mu ntuzi muri Amerika, ariho agiye kujya nyine, aragenda nanjye nsubira mu rugo. Mu gihe rero mvuga ngo ngaragaze impano, navuga ati rero hano mu cyaro bya Ngoro kugira ngo mbone umuntu sportinga byandushye. Nibwo navuganye na Mary arambwira ati wowe ndabona impano ufite itoroshye, jya Kigali kwa nko wawe Imana nigufasha bizagenda neza. Niki rero niki wasaba abatoza n'abandi bantu nyine baba mu mupira w'amaguru mu Rwanda ku mpano yawe cyangwa icyo bagufasha? Ikintu bamufasha cya mbere ni siporo yabo ndayikeneye. Siporo yo kugaragaza ko ufite umwana ikintu kimuri mu challenge. Iyo siporo niyo ya mbere nyine kubanya ku Kigali bamenya ko hanze mu cyaro barangi. Ariko Kigali ntabwo bakumenya utabigaragarije. Nyine ngomba kwigaragaza. Shobora gacuka kubona ikipe nkabwira ati mwebwe muri nimba mbonye ikipe. Sibyo? Ni nkubite intuze nabyita gute. Hagiye gerageza bagita gute. Eh nangu ite test. Eh mu kibuga. Cyangwa se niba nabimbuje afate umunyezamo wita karo wa mbere. Mu kibuga. Abanze mu kibuga mvuga ko abuzemo n'undi munyeza mu busimbura amukubite hariya nanjye nkubite hariya ubundi aduwe test. Amukubite test nashaka ashyiremo imiyo atazi nawe ari ukugira ngo arebe ko nikora, ibyo nta kibazo bimbwiye. Ashyira test avuga ati munyezamu wa mbere disposingo ni ikimenyi yive muri siporo, sibyo? Bamuzane bamunshyire hariya nanjye bamfate bamunshyire hariya ubundi baduhe test. Uwo niwo mfashe ni rwo rugero nanze cyangwa se bakame cyangwa ubwo babugira umushyira ari amutesite bamushyira kuko ni uwa mbere mwiza bamukubite hano niwo baduhe tesite. Si byagutangaza zimunarenga zikora kandi amaze igihe umunuzi yego sinabasuzugura barakoze, buri muntu akoze avuga ati yarakoze yaba yarakoze mbona bakubwira hano bahereye nabo bakumva hano kure cyane. Wari kuri tayari guhangana nabo? Ndi tayari ngize imana nkabona ikipe twarwana ntabwo yangirika. Warangije ishuri se? Kikubwira ko ubundi kwiga urebye ni ibintu ubundi iyo umaze kumenya ko ikintu ufite muri wowe. Nagize mu gatanu primaire yageze mu gatanu mbona kwiga ntabwo buri mejinije nkabona ntabwo ndi kubyumva neza buriyo najya mu ishuri nkiga, ariko nkabona impano mfite kurimo nafata agasegonderi mu rugo bagasiga ibihumbi mirongo itatu bakabisiga mu rugo nkaba nzi ko ayari ngiye gukorera. Najya ku kibuga Simba burenga 40 cyangwa 35 gutyo byamvuye ku bafana gusaba fukatira amafaranga na kintu none ngaje njye kwiga none naba nibereye mu ishuri sasa nginjira mu kibuga ubwo mu ishuri ntabwo ndimo ubwo ndi mu kibuga nkareba amakosa yagiye aba isengeye nayo nakoze ariko ari byo bitekerezo nihoreramo nyine nibwo narabwiye mu rugamba gatire mama kwiga biranje ntabwo umuntu abeshwaho no kwiga n'ikintu umuntu akora cyamutunga kandi akazigana nyuma n'ikintu n'amafaranga yabonye reka njyewe
ndiruko nigenza byi baranyemerera yandiko kubi kitampariga nyine kwiga nyine nabira waparitse kwiga nyine urashaka kugaragara gukoresha impano ya cyangwa kugaragaza impano imana ya maye nkayereka abanyarwanda akabona ko ari fresh yeah amahirwe masatu amahirwe masa reka twifurize gutera imbere kuri ya mini ya ndi ya mini y'abanyarwanda babyumve ko ibyumva giye ha na bikavuga nakajagaye kayimo nako uri kumva wenda batabona avuga turi mu tipe ari kwiyemera ningira imana ngabona ikipe bazabona ko ibyo navuze nakwiyemera kuri ndi kandi ntabwo ushagera mu ikipe zoroye nako nchako cyokoza cyiciro cya mbere aho naheramo gusa niwe wamenye iby'Imana ikora n'icyiciro cya kabiri nashyijemo nashyijemo niwe wamenye iby'Imana ikora bikaza neza ariko mwigaragaze ku bikaza yakoreje ubu urakoze cyane cyane urakoze namwe BTN murakoze cyane yeah.